When killing an infant, raping a woman, and torturing a man, you have tortured my people for way too long. Turned our little boys into fighters to protect their families. Stop killing Mulenge, they are people like you. Stop killing Mulenge. Stop killing Mulenge. Stop killing Mulenge. Stop killing Mulenge people. They are people just like us. Dear Congo, how dare you? Bavandimwe mudukurikiye turabiyegereje aho muherereye hose mu cyaganiro cyacu iyi ni Mwira TV kuko bisanzwe muri kumwe na Emas Muizi rero hano twadufite abatumirwa bacu murababona rero tukaba tugiye kurebera hamwe uburirimbyi by'umwihariko bwabo murabona ibyo bitwaje reka rero batwibwire tukomeze ikiganiro cyacu rero reka dutangire baravuga ngo mbere na mbere umugore abagore mbere na mbere abagore batwibwira urakoze cyane nitwa Espoir Mugunga ni umuvugizi ndi umukristo uri umukristo gusa nta kindi kintu ukora Ubukristu wenda n'izina rusange aravuze ati ni umuramyi wowe nta gito ufite mu ikanisa umuririmbyi ku giti cye nkaba n'umuririmbyi muri worship team ndetse n'amagurupu atandukanye nkaba anacuranga murakoze cyane mbabazi umaze igihe kingana iki hano muri Canada Makuma na mizavi. Mazuko mturaki. Ah, isparo amazigi yani. Ndaja kugiribi. Na kwa kugiribi. Nuvua mungazi mugi kime mwe. Ya, namu tanza okay. Nakuvua ngo igecha ni mungaje chari igecha wadi limzikuza muri Canada. Ya, tuaje tu wana kabisa. Tuzi igihe kandi. Murakoze cyane. Mbabazi uza waje uturuka he waje uturuka muri Congo waje uturuka mu kindi gihugu naje no kama gihugu cya Kenya waje uturuka muri Kenya ariko se imuhira ni he muri Congo agana Congo ni nini mu minembwe agana mu mibunda it's fine imuhira ni he iwacu ni muri zone ya Fizi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ni mu majepfo ya Congo muri Sud Kivu kukabara ngo ni kundondo karabaye rero uza kuzana muri Canada waje uturuka ku kabara cyangwa yo harahandi andi wacyo byombira no muri Canada okay mbu mukongomani muka mukira muri Congo ariko naba ingiro bitandukanye kwikirenya n'ubuzima abantu baciyemo nabaye mu gihugu cy'abaturage cy'u Rwanda hanyuma nza kuba no mu gihugu cya Kenya waje uturuka muri Kenya rero Yvonne wavuze ko uri umuramyi ku giti cyawe uririmbira mu magurupe bimeze gute ubundi nsanzwe ndirimba mu magurupe no muri korali mu ikanisa isanzwe ubwo nibwo nshaka gutangira no ku giti cyanjye urakoze cyane Espoir wawe nawe umuririmbyi ku giti cyawe webyifashe gute ya byose ndabikora njyewe ndi umuririmbyi ku giti cyanjye ariko kenshi abantu banzi mu gutraininga amakwaya
aba worship leader nkorera mu matsinda ariko kandi nkora no kubita cyane murakoze cyane aya rero Yvonne impano y'uburinzi ikura Je suis un peu plus de temps. Namenye kongo sweni kichu Ningabo nishizi koneye Nabo wafite habe na gato Yesu mbere maso Namenye kongo sweni kichu Ningabo nishizi komeye Nagoma fite habe nagato Yesu mbere maso Namenye kongo swe nigicho Ningabo murakoze cyane kudususurutsa ku ndirimbo nziza mutugejejeho ya Imana iba umugisha ndifuza ko nanje mwazo nyigisha kuririmba ya kuririmba birigwa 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 kabisa ntabwo gusa ari impano hari kuba ufite impano akaba no kuyigaburira ubumenyi ya ndumva nzabegera nanje ndebe ko mu nyigisha rero Yvonne uherutse gusohora indirimbo yawe nshasha sinzi nimba ari n'izindi ufite iriya ndirimbo kugira ngo isohore inspiration yayo yaje gute ubundi niyo ya mbere nari mpinze ntabwo numvaga nyine nari ntarabigerageza ngo numve indirimbo ivuyemo numvaga hari ukuntu iyo utarahimba indirimbo nyine itaririmbwa ngo bikunde ariko iriya ndirimbo yari umunsi wo gusenga ku rusengero turimo gusenga ku rusengero ndimo gusenga nkomeza ndirimba nari ndimo gusenga ndangije amagambo navugaga ntangira kuyashyiramo melodi ntangira kuyaririmba njya ndirimba mu nyigisho ngo kuwukorera ubwo urumva nibyo nari ndimo nsenga nshyira noneho mu ndirimbo ntangira mbiririmba noneho ngezeho numva noneho nabiririmbye birakunda mpita mfata telefoni ndarekodinga ubona indirimbo irabaye noneho wagize motivation yo kuvuga ati kuko wari utaragerageza uravuga ati reka ntange amafaranga yanjye ngiye muri studio nyikuremo indirimbo isohoke nyipibri wakwihe icyo cyizere cyangwa se wakwihe iyo motivation wumva ko ugomba kuyisohora kuko hari n'abagira indirimbo ariko akumva afite ubwoba akumva afite kwitinya akumva afite amashaka muri we akaba yohona zigira ariko ntazisohora wowe none niki cyatumvuga ateka nishura amafaranga no ntangire imbo umuhanzi ku giti cyane nayumvishije espoir kuko dusanzwe turimbara muri Gisubizo kandi nawe yagize igitekerezo arakinyumvisha narayimwumvishije bwa mbere ariko ngira isoni zo kumubwira ko ari njye wahimbye ndamubwira ati ndi no ndirimba nyumvisha ahantu kubera ko numvaga nimubwira ngo
ino ndirimbo ndahimbye ari mu seke ayica amazi mubeshya ko nyumvishe ndayimpara yumva ndambwira ati wagira ibikoko wote sente agerageza icurange ayicuranze arambwira ngo ni nziza tujyana kwa Kadafi Kadafi ngo ni nziza indirimbo nitanyishya mu seke noneho rero umaze kwishyira mu imaze gusohoka indirimbo irasohotse igeze ku bantu ushyize kuri channel yawe ura epibri abantu barayumvishije nyuma yaho wabonye feedback nziza birenze uko nabitekerezaga kubera iyo icya mbere yari indirimbo ya mbere iba ifite amakosa menshi cyane uba wumva biguteye isoni kuvuga ngo undi muntu ndabyumva cyangwa na whatsapp usanzwe mu ndirimbo numvaga binteye isoni no kwishyira kuvuga ngo cano ngo nshyireho indirimbo numvaga nyine bita sinda atari nziza ariko uko abantu bambwira ngo ni nziza none nyishyiraho nyishyizeho icyo gihe ndibuka yagize twageze amasaha nk'atatu tuyishyizeho imaze kurebwa n'abantu ijana noneho bakanyandikira ngo ni ndirimbo nziza nkongera nkajyaho nanjye nkayumva ubwiza barimo kuvuga ngo uri hehe nkumva nyine noneho uko bagomba kubana ndabwira ibyo byose ntabwo umuntu umwe yambeshya ngo abantu ijana bambeshya abantu bange bambeshya tuzakunze numva bishobora kuba byavuye nuko rero espoir wowe urumuri urumuhimbyi ku giti cyawe waririmbanye n'amagurupe nk'uko wabivuze wowe impano y'uburirimbyi wowe yaje guteye wisanzwe mu buririmbyi gute ya cya mbere narabikunze numvaga nkunda kuririmba numva bategera abandi bazi kuririmba bakanyinspira kumva nanjye nabikora ariko bitaraza bihari kera za YouTube zitotaraziyoboka cyane icyo gihe amadata yaragoye kuyabona ariko tugategera ama South Africa ku maradiyo ku ma CD ya nkumva mumva ndabikunda zahereye mu kubikunda ariko se urebye mu babyeyi bawe mubo muvukana hoba harimo bamwe bazi kuririmba wenda ushobora kuvuga ati wenda ni umuryango tugira iyo mpano aho tubihereye inyuma mfite abo nigiyeho bo mu rugo bakuru banjye na bahanga nibo donc okay after kuba mbategera bambera abarimu ariko nakundaga no kuja out ya home nkategera indirimbo z'abandi uko numvaga mbikumva urakoze cyane rero reka tugaruke kuri Yvonne dukunze nyuma rero abantu bamaze kwakira iyo ndirimbo yawe noneho wagize igihe migambi niyihe migambi ufite gukomeza cyangwa se byarangiriye aho ngaho cyangwa se ufite n'izindi ndirimbo bimeze gute numvise imbaraga zo gukomeza kandi nahise nkomeza kuko nyuma yaho nakoze iyindi ndimi yararangiye sinayishyize kuri YouTube ariko yarasohotse igiye gusohokana n'amashusho yayo hanyuma indi iyo ntabwo iratungana iracyari mu ruganda ntabwo irabonerwa umuti neza ariko irimo hari iyindi nanditse kuzandika ndazifite nyinshi zanditse ariko ntakoresha mu majwi urakoresha iyo wandika indirimbo cyangwa se iyo ugiye kuzihimba ziza gute uricara ugatekereza ukandika cyangwa se uhawe ugenda ukumva wenda amajambo akujemo cyangwa se uraryama ukayirota indirimbo ikaza utangira guhimba gute navuga ko ari nk'igitekerezo kinzamo mbere igihe nkora iyo ndirimbo nyine abantu bambwira ngo ni nziza n'ibindi byinshi natekereje amagambo avuga ngo ikintu cyiza iyo ukoze ikintu cyiza cyonyine kirivuga ntabwo ari ngombwa ko wipfuguriye ngo nakoze ikintu iyo wakoze ikintu cyiza kirivuga narabitekereje uko nabitekereje sinzi nimba narazaga musanga cyangwa nimba nari ndimo gukora iki gusa narabitekereje mpita nkora indirimbo irimo iryo jambo yitwa ineza irimo amagambo yo kugira neza gukorera abantu neza imana ikazabikwitura
ariko nshiramo icyo kintu ko uko bimeze ariko kose yuko ikoze ikintu cyiza kirivuga cyonyine ya urakoze cyane nuko ni nk'ibitekerezo biza ntabwo ubonda rota cyangwa ndasoma Bibiliya hashobora koze ijambo ryanditse muri Bibiliya ariko nta gitekerezo ndako ntambura na urakoze cyane rero espoir ufite ibihangano byawe akubitica indirimbo za ubu nyine ufite indirimbo za zingahe ziri hanze okay ubu nyine izo ufite hanze n'ebyiri ariko muri mu ndirimbo nanditse nahimbye okay njewe nshakira indirimbo melody ndanika nkazishakira na melody mfite nk'indirimbo zigera nko kuri 30 zirashobora no kurenga indirimbo 30 zawe wenyine yego ariko izo ntangiye gushira kuririmba cyane ntabwo maze igihe kinini bitangiye vuba ubundi namenyereye gukorera mu matima atandukanye no gufasha abahanzi kugorora indirimbo n'ibyo nkora no kuziha melodi ariko mfite indirimbo ebyiri hanze ubunye wowe iyo uhimba indirimbo zihimba gute uricara ugatekereza ugukandika wanywa ugashaka amagambo wowe uhimba indirimbo gute guhimba ne ni inspiration iziza yo gusanga aho ariho hose ndibuka hari iziza ndi mu muhanda ndimo ngenda ndi muri basi ndi mu rusengero ndi umuhira ukumva indirimbo iratibutse ariko nyine byavuye wenda mu gutekereza kuko buriya hari ijambo ngenda ntabura cyane ijambo rivuga ngo musenga ubudasiba ntabwo ari uku ntabwo ari kuja mu rusengero cyangwa ahandi n'ubuzima ni kuburyo umuntu atekereza so hari igihe uba ugenda ukumva amagambo araje njewe iyo bije ari amagambo bihita bizana na melodi mbafite telefoni ngafata rekode nuko indirimbo zisa hari n'izo ndota n'ibyo nazo biba urakoze cyane none ko ufite izo ndirimbo zose utarasohora kandi nyine hari umuntu udukurikira ndi muri Afurika uvuga ati nje ningera hanze muri Canada muri Amerika muri Australia Europe he uzokora gasha afite wende ndirimo nk'izo ngizo ariko wowe umaze umwaka hajya ku myaka ibiri ariko ugiye kugira imyaka ibiri maze gusohora indirimbo zibiri gusa kubera ko ari izo ndirimbo zibiri gusa kandi ufite indirimbo nyinshi okay nagusubiza ibisubizo byinshi ariko icyambere numva nari musha ntaramenya amastudio ntaramenya bo burya ntabwo ari uwo ari we wese ukorana nawe n'uwo uhaye ubona uha agaciro igihangano cyawe cyangwa se ugikora uko ubyumva uko ubishaka hari uburyo bwo kuba utamenyereye ahantu uri gukorera n'abo mukorana kuko indirimbo kugira ngo ije hanze ntabwo ukenera n'abandi bantu nubwo wowe ufite impano ariko ukenera abandi bantu bagusapotinga bagukorera backup bagucurangira yita n'ibindi bitandukanye so habari kugira ngo indirimbo ize habari ibintu byinshi bikenewe so harimo kuba utamenyereye tere ikindi no kuba nta bushobozi bwabyo murakoze cyane rero iyi ni Mwira TV abadukurikiye turi kumwe n'abahanzi kuko mwabumvishije rero dukomeza ikiganiro cyacu reka tubasabe noneho Yvonne mudushireho iyo ndirimbo yawe uherutse gusohora reka noneho n'abantu badukurikiye babashe kumva indirimbo yawe
Murakoze cyane rero Yvonne ku ndirimbo nziza mu by'ukuri n'uwitegereye umuntu arumva wagira ngo usanzwe uri umuririmbyi kabuhariwe ndagushimiye cyane rero indirimbo yawe kubera ko utarayikorera amashusho cyangwa ntabwo uteganya oya ndabifite iyi ngiyi ya mbere cyangwa iya kabiri iyi ngiyi ya mbere ndabiteganya ariko nditeganya nyuma y'iya kabiri iya kabiri yo nanze ko iya mbere nayishyize ugiye kuri YouTube ariko nasanze kuyishyiranaho na bigera ibyo byiza kuruta rero iya kabiri ndashaka kuhita nyishyiraho ndenza ubone gushyiraho n'iya mbere none yaza bikurikiranye nshobora no kubikorera rimwe ariko hazabanza hagiyeho iyo ngiyo ya kabiri ya kabiri yo izabanza ije ufite amashusho nguva yuza isohora audio audio yararangiye already audio yararangiye none uzo isohora n'amashusho murakoze cyane rero umuntu urumva ufite proje nyinshi zo gusohora indirimbo zimwe kumaze kuzisohora noneho rero ubunyira umuntu akeneye ibihangano byawe YouTube channel yawe yitwa gute yitwa Yvonne Mbabazi Yvonne Mbabazi rero abadukurikiye mwese ushaka gukurikira ibihangano byiwe n'ibindi bizaza ni Yvonne Mbabazi kuri YouTube ukabasha gukurikira ibihangano byiwe rero espoir wowe muri izo ndirimbo hari indirimbo waba ufite ifite amashusho ntabwo ndakora amashusho kubera ko ari proje ntangiye ubu vuba ndacyarimo ndiringana audio kwanza kuko mfite indirimbo zitari nkeya ndimo ndakora audio hari zarangiye hari zikirimo zikorwa ariko niyo next step ariko se umuntu ashobora kwibaza ko wari usanzwe uri umuririmbyi ko hari amagurupe menshi wakoranya nayo ubu nyine niho uvuze ko nyine ari utangira kuririmba indirimbo zawe ku giti cyawe kubera iki ubitangiye ubu nyine okay buriya ntekereza ko buriya umuntu agira igihe ukumva ni igihe cyawe ni umwaka wawe ni ukwezi kwawe mu by'ukuri kuririmba nabitangiye kera no guhimba nkorera mu magurupe nari menyereye gukorera mu magurupe cyane ariko nkumvikiye cyane kitaragera cyo kuririmba ku giti cyacu nawe ndabifiringa urakoze cyane rero reka tugezeho imwe mu ndirimbo zawe nimba ari kiri muri studio nimba ari isohotse tugezeho imwe mu ndirimbo zawe espoir umwanya ni uwawe twagure bintu twagure utuzuze imbaraga tugukorere ibihe byose twagure mwami twagure bintu twagure utuzuze imbaraga tugukorere ibihe byose twagure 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 mwami twagure imbaraga tugukorere ibihe byose tumaze iminsi dutegereje
Murakoze cyane rero ku ndirimbo mutugejejeho indirimbo nziza mu by'ukuri haje nabankuraja gukomeza mu gahimba mukagera kure rero Yvonne na uribona he mu buririmbyi bwawe mu myaka 23 iri imbere ndimo ndatera intambwe njye imbere mfite proje nyinshi cyane ariko Imana ni ndi imbere uko Imana izanshoboza iki Imana izanshoboza nicyo nzakora kubera ko nizo nkemaze gukora numva ziza kubera impamvu njyewe ku giti cyanjye nemera ko nubwo bitasohoka mu ijwi ryiza ariko message iri mu ndirimbo nubwo y'abantu hari umuntu izafasha rero mba ntegereje iki Imana ikora nimba Imana ishobora kumbwira ngo ikanyuza mu indirimbo ndivuga ngo kora kino kintu cyangwa nyigisha mba nzi ko hari umuntu uzasenga ryasengeshwe kamufasha rero ndibona imbere hantu heza ariko Imana niyo izi uburyo izabigenza donc ndi inyuma y'Imana ikizakora murakoze cyane rero espoir mu buhanzi bwawe mu byo uteganya n'ibikuteganya biri imbere ya ndateganya gusohora album nyinshi bishoboka kuko ndumva mfite message nkeneye kugeza ku batuye isi bose baba ari abaririmba indirimbo z'ururimi tuhuriyeho cyangwa se n'izindi ndimi zitandukanye cyane cyane wenda indimi mvuga ntagaruko zose nzizi ariko ikinyamurenge ikinyarwanda ikirundi am Kiswahili afite indirimbo z'Kiswahili indirimbo z'Icyongereza zose kabisa turagaragaza uburyo tuzigeza ku bantu nize nzitizi wabonye none ziri muri Kenya zitari hano okay mpereye ku nzitizi zo muri Kenya cya mbere n'ubushobozi ushobora kuba ufite impano ufite ibihangano bijyanye n'igihe tugezemo uretse ko wenda ni message ufite ibyo ukeneye kubwira abatuye isi ariko udafite ubushobozi bwo kuba wabishyira hanze zose kuko buriya abantu babona indirimbo yasohotse ariko irakostinga amafaranga menshi na mwanya n'abantu kugira ngo ibe yarangiye ni process imbere ya ubushobozi nicyo kibazo cyari hepfo hanyuma rero umaze kugera hano ufite indirimbo nyinshi kuraje kumara imyaka 2 ariko umaze gusohora indirimbo zibiri hari umuntu uri muri Afrika wavuga ati ningera muri Canada nzokora ibifuka wamubwira iki kuwo muntu okay namuha kuraje kuko uriya ibintu byose bitangira mu bitekerezo uretse ko iby'abantu batekereza bose atari ko umuntu ahera ko abishyira ahagaragara ariko ubundi ni igitekerezo cyiza gutekereza ko ugeze hano okay buriya uri hano hafite imbogamizi warumbaje mu kanya umbaza imbogamizi za hano nazo si ukuvuga ngo wenda hari ubundi bushobozi buri extra yubwo ukenera buri munsi bwo kugera ngo ukore no kwigomwa kuko buri ikintu message ujya gutanga icyo yagukostinga cyose wagitanga kugira ngo icyo gitekerezo cyangwa se ya message igeze ku bantu ariko ubundi nabwo hari imbogamizi naho kuko nta bushobozi kuko hano ntabwo ibyo byose amafaranga yahanangana na yahariye kandi bijyana naho uri nyine usanga hose bigenda bigaruka ariko si cyane nko muri Afurika ibyo byose hari change murakoze cyane Yvonne dukunze kubona abakobwa b'abaririmbyi iyo bashatswe ibintu bitabirangira ariko wowe ubunyine urakataje tufite wenda kuvuga ati ejo ningira abana batatu batanu wenda urinzwe kandi buzorangira
oya kubera kubera umuntu wa mbere nuko ntago nabigiyemo cyane ariko umuntu wa mbere watumye numva nshitse ubwabwo gushyindira imbanze n'umugabo wanjye bugiye yabagambwiye ati waza koze indirimbo yawe ukagira hanze nkambwiye ati ntabwo guhimba ari ibintu byanjye urumva Ewan niwe muntu wa mbere udashobora gutuma nubwo nigiye nari ntwite cyane yarambwiye ati tugende buke ariko tugere kuri practice rero kubyara abana benshi ntabwo aribyo byatuma ntakomeza ahubwo kuko already ashigikiye urumva nta kibazo mfite ikibazo ni uko yabatabyumva nibwo naboneka murakoze umugabo wawe ashobora kuba ari umuririmbyi niyo mpamvu abyumva cyane cyangwa ni ukumva nyine kuba supportinga aririmba muri korali bisanzwe ariko arabikunda kandi abikunda cyane kuko bikora rero aransapotinga cyane murakoze cyane tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu espoir ukimara kugera muri iki gihugu niki kintu cyakugoye cyane urumva uravuga ati iki kintu ndumva kimbangamiye okay ndavuga muri kariyeri yo kuririmba gucuranga rwose birajyana icya mbere ni ukutagira umwanya uhagije wo gukora imyitozo n'abo mukorana nkareba muri Afurika hari amatimu menshi nakoreyemo hari ambasada hari ama worship team y'ama church atandukanye kandi nabikoraga nka full time job so hano rero siko bimeze ya abantu umwanya hano urahenze n'abantu babikora babyitangiye mu buryo uri bwagutse ntabo babona niyo mpamvu byatumye ntekereza ubundi nakunda gukorera mu matimu ariko biri no mu byanteye kuba ntushyira ibihangano byanjye hanze kugomba kubiraza none umaze kugera hano kubera ko utari mu matimu kuko wahoze ubivuga ati iriya wari umenyereye gukorera mu matimu aho wageze hano niba utangiye gukora indirimbo ku giti cyawe wenyine ibyo gukorera amatimu wabivuyemo bimeze gute mfite timu nkoreramo n'abahanzi ku biti byabo turakorana kenshi cyane hafi ya bose ba hano muri Alberta turakorana turafatikanya nkaba mfite na timu nkoreramo y'ibisubizo ariko nyine urumva umwanya waragabanutse ntabwo ari kimwe iyo ubona noneho uburirimbyi tuvuge hano wenda no muri community yacu cyangwa se hano mu banyafurika ubona uburirimbyi bwawe buhagaze gute ubona bafite kuzamuka hejuru cyane ubona bafite umuvuduko ubona ibintu bigenda slow ubona uburirimbyi buhagaze gute muri make nk'uko nari mbivuze ikibazo cy'umwanya buriya iyo ikintu utagifatiye umwanya uhagije ntiwavuga ko urimo utera imbere ukuntu ariko bikurikiranye n'umwanya abantu baba bafite usanga ari imbogamizi kuba abantu botera imbere bavuduka biragenda buhora kuko nta mwanya birumvikana ariko uko tubikora kose wa mwanya tubonye tuzaza umusaruro murakoze cyane Yvonne hari abamaze kugukunda abafollowers bawe abafana bawe bagukurikiye ubunye ni iki noneho ubabwira urabateganyiriza iki icya mbere ndashimira umuntu wese ushobora gukunda igihangano cyanjye uko kimeze uko ariko kose ibitoya nizera ko bivamo ibikomeye kandi iyo umuntu agiye gusimbuka asubira inyuma utere ntabwo usubira inyuma ngo ubone usimbuke ahantu kure rero ndateganya gukora ibintu byinshi kandi byiza dufatanyije nabo n'abazabikunda n'abazamfasha gukora subscribe share like byose ni ingenzi kugira ngo ubutumwa bubashe kugera no ku bandi kuko nk'uko nabivuze njyewe nizera ko indirimbo ishobora kuvamo ijambo ishobora gukiza umuntu rero iyo wenda abantu bose ngo bakore subscribe cyangwa share hari igihe umuntu atekereza ngo wenda arashaka ama views ariko ntago ariyo mpamvu icyo dushaka ni ukwamamaza ubutumwa bwiza
nukubuga ngo iyo ndirimbo ishobora kugera ku muntu uri ahantu kure ngewe ntari kugera ariko iyo ukoze share akayibona ubukoze mu mukome cyane rero ndagira ngo ahunda bamfashe muri ubwo buryo kuko araho nashobora kugera ariko ibyo ngibyo bikoze byamfasha ko indirimbo zanjye zizajya zigera kure aho ngiye ntabushobora kandi zigakiza imitima abantu rero ndakomeje gukora tuzafatikanya urakoze cyane rero espoir abakeneye kubona ibihangano byawe cyangwa se abakeneye kukubona wavuze ko utraininga abantu umucuranzi umuramyi ukora ibintu byinshi bijyanye n'uburirimbyi waba ushaka noneho nyine yagukura he Facebook yawe ni iyihe Instagram nimba uyifite ni iyihe YouTube nimba uyifite yagukura he kugira wenda ngo ejo n'ejo bundi abantu kandi batazi kuririmba bazagushake ya murakoze cyane ushobora kunsanga kuri Instagram kuri Facebook ndetse na kuri email email yanjye ni espoirmukunga@gmail.com kuri Instagram nitwa izina nkunda cyane ababyeyi banyise nitwa Ngira Umuvugizi ushaka kuri Instagram ni Ngira Umuvugizi wumbanaho Facebook ni Musimbira Mugunga murakoze cyane ni amazina atandukanye ariko biroroshye kubifata ku muntu urimo uradukurikira murakoze cyane rero ntitwasoza ikiganiro cyacu tutavuze ku bibazo dufite biri imuhira murabona imuhira dufite ikibazo cy'intambara abantu bukabarara hanze ibintu tibindi bimeze neza mwabwira iki abasore bari hano abasore bari muri Afurika abasore bari iwacu basa nk'aho kino kibazo kitabareba bumva nyine jesi n'abari muri Congo nuko wenda hari ababuze ibyo barya harigihe abantu bavuga ati abantu babuze ibyo barya mu baterere ijana amaterere 50 ariko ugasanga abantu bamwe ntibareba abo basore niwe mwababwira iki Yvonne by'umwihariko wowe abakobwa by'umwihariko abakobwa usanga basigara inyuma cyane kurusha abahungu abakobwa bafite imyumvire nk'iyo ngiyo bavuga ati biriya ni iby'abanyamurenge nikaba bitandiye wababwira iki wowe icya mbere nababwira ngo umuntu atazi yava nta nubwo amenye yajya uko byagenze uko ariko kose iwacu ni muri Congo nubwo wenda abonye ko wanambaje mbese ntabyo nzi kubera ko navukiye mu Rwanda navukiye muri Congo ariko naje mfite deux mois nza mu Rwanda ni ukuvuga ngo no mu rwo babimbwiye njyewe navugaga ko navukiye mu Rwanda kuko umwaka uguhera ku mwaka umwe nawe utangiriye mu Rwanda kugeza ku myaka myinshi mfite urumva rero hari igihe umuntu akunda cyane ahantu yavuye yakuriye ariko ukibagirwa iwanyu si tunageze hano usanga abana ubona no kumuvugisha ikinyamurenge bumva ari ibintu bikomeye uramuvugisha akagusubiza mu cyongereza kandi kukimenya ni byiza cyane ariko ubusa nkaho uri muribagirwa ubutera intambwe buryo usubira inyuma ariko ni byiza gukunda iwacu ntabwo wenda ntitwahita tufata imbunda ngo tugende turwane ariko nashishikariza buri muntu koga wese abagore bakiri batoya tungana guhaguruka tugakora uko dushoboye birababaza ngiye hari bimbabaza ku giti cyanjye iyo umushinga abana barwaye bwaki kandi abantu bari hano amadolari 50 n'amafaranga make cyane make uspendinga kuri McDonald's akarangira ariko ushaka kuyohereza umuntu hariya muri Congo akamufasha ikintu gikomeye ariko kumva ko ushobora gutanga amadolari 10 cyangwa 20 nyamara donc uzajya utekereza nk'aho ari wowe biriya bintu birimo kubaho ushobora kubyumva cyane cyangwa umubyeyi wawe rero nashishikariza abantu gukora batitaye ku bindi bintu ibyo ari byo byose wumve ko ikintu ari cyawe twishyireho umutwaro dukeneye kubona bariya abantu bakira kandi ni ishema rya buri muntu uwo ari we wese ikindi kibazo ni wagira ngo kubaza by'umwihariko abakobwa bacu cyangwa se abarobanurwa mu kirimi cyacu kubera iki
bakunze gusigara inyuma niko bya ni systeme y'ibese niko byatangiye kuva kera usanga abagabo ari bo bafite ijambo kandi no mu muco niko bimeze umugabo niwe uri imbere umugore akazanye rero kubera kwa kumenyera ko igitekerezo cy'umugore kitagenda n'ugifite ari ikandagira kugira icyo avuga kandi ubu ngubu turimo turagenda reka twegera imbere ubu ngubu umugore ashobora kuyobora igihugu umugore ashobora kugira igitekerezo kigakiza umuryango ya rero kubera kwa kumenyera ko iteka ryose tuba turi inyuma ubumva ufite na complexe yo kugira icyo uvuga ukavuga ati ndavuga mu bagabo ariko n'utovuga nimba ari ubufasha runaka uvuga ati tanze idolari 50 tanze idolari 100 ntibisabwe kuvuga kubera iki cyane urebye nk'abasore hano uzugira ngo dukore inama y'abasore ugasanga nimba haje abakobwa benshi ni babiri nimba haje benshi ni batanu kubera iki rero espoire abasore bari mu kigero cacu barumuna bacu bakora bacu nabo bafite imyumvire kiyongeye kumva ko ikintu kiri iwacu kitabareba wowe wababwira iki kuti cyawe okay naragera ku kibazo cyawe ndabanza ntange pole ku miryango babyeyi bacu bakora bacu barumuna bacu bari muri ako kaga ndatekereza ko nawe ndashobora kudukurikira intambara ntawe uyitegura ariko bajya baca umugore bakavuga ngo akaje karemerwa ariko mu by'ukuri dutanze pole kuri bo nta kundi umuntu yabivuga ni ibintu bibabaje biteye agahinda wenda biruta uko umuntu yabivuga gutya ariko pole nibihangane kandi nta kitagira iherezo ntabwo buri gihe ahora ari umwijima hari igihe izuba rirasa ibihe bigenda bisimburana n'abahapora aho bari hose kugira ngo isengesho ryacu cyangwa se umusanzu wacu musaba imana kugira ngo imana imare y'intambara intambara si nziza igitekerezo cyanjye ku bijyanye n'urubyiruko icya mbere nubwo mvuze mu rubyiruko ndi umugabo ndubatse mu by'ukuri nashishikariza abantu gutanga umusanzu wabo waba wenda ubyumva cyangwa utabyumva nuko wa musanzu wawe ugera ku bo wagenewe kandi ukagira icyo ubafasha muri iki gihe kimeze gutya mu ntambara ntawuhinga ntawushopinga ntawukora iki so nashishikariza abantu gukomeza kwitanga uko umuntu ashoboye kugira ngo dukomeze gufasha imiryango yacu ababyeyi bacu bari hariya barimo bicwa n'inzara abana bicwa n'indwara ziterwa n'imirire itashitse n'ibindi bitandukanye mu ntambara urabizi harimo imbogamizi nyinshi rwose nshuti yanjye umusanzu wawe urakenewe muri iki gihe kugira ngo ufashe ubwoko cyangwa se imiryango yacu iri mu ntambara murakoze cyane rero dusoza ikiganiro cyacu sinzi niba arindi jambo cyangwa se icyo mwaba mukeneye kuvuga wenda tababajije haba hari icyo ukeneye kuvuga ukeneye kugeza ku bantu badukurikiye yaba ikibazo utakubajije yaba ubutumwa ufite runaka umwanya ni uwawe nshaka kugushimira kubera ko utugira icyizere cyo kudutumira ntabwo ari uko tubishoboye hari abantu benshi cyane babarambye beza kandi babikora neza ariko ngenda gushimira ku giti cyanjye ko wadushyize hano hantu ukatwemerera kuvuga ibi twavugiye hano ukaduha icyizere imana iguha umugisha kandi nawe turagushyigikira nubwo utaririmba ariko ibyo ukora nibyo byawe nyine twese ntabwo dushobora gukora ibintu bimwe ariko ibi byawe nawe turagushyigikiye kandi nawe uzakora iki kiganiro utarakora subscribe share comment azabikora azabakoze cyane murakoze cyane espoire dusoza nawe umwanya ni uwawe ndashaka kugira wenda igitekerezo naha umuntu ufite ibyiyumviro byo kuba yohimba indirimbo yakora iyo prosesi yose guhimba buriya indirimbo ntabwo ari
ngombwa kuba uzi kuririmba guhimba urashobora kugira igitekerezo ukandika indirimbo hara donc hakaba nabandi bagorora ya ndirimbo bayiha melody bayiha beat waba utanashoboye kuririmba wayiheza umuntu uzi kuririmba ndashaka gufasha abantu bafite ibyo bitekerezo rwose ubaye uri hafi yanje nagufasha mu byiyumviro byawe tugafatikanya buriya nta wigize wenyine umuntu ufite ibyiyumviro byo kuba yotangira projet yo guhimba indirimbo n'ibiki process ndashobora no guhimba indirimbo nkayiha umuntu ntabwo ari njewe gusa wenda donc abantu bose ndabafasha hari n'ibindi bintu navuze nkora nigisha gucuranga sente mu buryo uri professional atari busanzwe abantu bakeneye kwiga biyumvira bashaka kumenya gucuranga ya ndahari kugira ngo mufashe ikindi mvuga soza no kubashimira Muhira TV iyi ni support ikomeye cyane kuba abantu bategera kandi bakumva ibihangano byacu turabashimira kabisa kandi mukomereze aho ngaho murakoze cyane rero nshuti bavandimwe mwarimu dukurikiye turabashimiye kuba mwatanze umwanya wanyu mukadukurikira imana ibaha umugisha rero turashoje ikiganiro cyacu naho gutaha murakoze murakara nisunze umugabo ukomeye ndarinzwe ndarinzwe ntakiza ntera ubwoba kuko nisunze umugabo ukomeye ndarinzwe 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 ntakiza mugire ubumwe mukorere hamwe hasigaye